nukurinda agaciro kanyu nk'abakuru. Nk'uko muri asosiyasiyo y'icyerekezo mwavugishijemo harimo my value, my vision. My value, my vision, tubikize mu kinyarwanda bivuze ngo agaciro kanjye icyerekezo cyanjye. Iyo ufite agaciro umenya icyerekezo cyawe. Ndabasaba rero nk'uko asosiyasiyo yacu ivuga ngo my value, my vision, icyo kintu mujye mukigenderaho buri munsi nicyo kizabafasha kwiteza imbere. Toza nakongera gushimira abayobozi baje kwifatanya natwe kandi tubasaba ko bakomeza kutuba hafi mu rugendo tugiye gukomeza kuko ntabwo duhagarikiye aha ngaha. Murabizi dufite ibikorwa byinshi, mujye kubyaza umusaruro ibyo mumaze kwiga ari byo tugiye gukora byo gucuruza ibintu mwakoze, mubishakira amasoko, dusaba n'abafatanyabikorwa ndetse n'abayobozi muri rusange kuzadufasha kudushakira amasoko hirya no hino, haba amasoko ya leta ndetse n'amasoko y'abikorera ku giti cyabo kugira ngo asosiyasiyo icyerekezo cyangwa se Umuhoza Foundation dukomeze gutera imbere. Murakoze cyane. Uraza kubabwira agaciro ka kw'uyu mutako n'amafaranga atari makeya, bisobanuye ko ubikora byamutunga akakonyine akakangana gutya amafaranga make y'u Rwanda twakwemera kuri ino soko ry'icyamunara ni 10 ntitwajya munsi yacyo ngo twagiye ku isoko rihenzeho amwe mu mabyuma uko twabigenza. Nibi mubona mutaza kugira ngo n'andi mabara ntabwo ari andi marangi, ni ubudodo. Ibi ni ubudodo, iki ni igitambaro bo barabanza agashushanya n'intoki n'ikaramu yama gushushanya ari amabara ayatera akurikije ibara ry'ikintu ashaka gukora icyo ari cyo, we akagenda akoresha ubudodo akimbwa agakora ahandi. Uyu mutako nawo ukubona ufite agaciro k'ibihumbi 25. Tekereza aramutse akoze byinshi bingana gutya mu gihe gitoya, urumva ko uyu mukobwa wacu, uyu nyampinga wacu bashaka kuyikora nk'uburyo bwa kuvureri cyangwa se akayikora nk'uburyo bw'ishuka busanzwe, inayo ikaba ifite agaciro k'ibihumbi 20 uramutse uje kuyigura ku isoko ry'icyamunara nk'iri ngiri. Ngira ngo wenda baraza kutubwira igihe imara bari kuyikora, mwarimu baratubwira n'imisego yo barayikora, nta mpamvu yo kujya mu banyamahanga cyangwa se kujya ahandi kuko n'umusego barawukora kandi bakawutaka uko ubishaka mu mabara ushaka. Bibutsa ko ibingibi ari byo bize mu gihe cy'amezi 4 gusa bamaze biga ibijyanye n'ubudozi ndetse n'ubufumyi, akaba arimo ibyiciro bibiri. Iko kawe dodanitumwe ukwezi kose uri umwe muri ka kazi kawe ka buri munsi, nyuma ya buri munsi uraza wataha cyangwa se igicamunsi ukica kuri nashuka kugira ngo ibi bize gukura cya kibazo cy'abandi avugaga ngo siko tutakibuha mikeka n'imisambi bimwe bya kera wabashishoka ko nayikeneye. Usibye ngibyo rero kugira ngo Michel twakomeza twereka ibindi bakoze harimo n'ibikapu. Ibikapu biri mu byiciro byinshi bitandukanye, harimo mode nyinshi zitandukanye, ari byo guheka mu mugongo, ari udutoya two kwitwazamo gutwazamo amatelefone cyangwa se n'amafaranga mugiye ku isoko, iyo se ni imideri itandukanye. Ariko kandi uko bukeye n'uko bwije bagenda babinoza, biriya ni ipapuro, impapuro zisanzwe izisanzwe hakurya ngo muzijugunye, nyaboneka bano bakobwa bakeneye kuzibyaza umusaruro, ntabwo ari umwanda rero nk'uko mwabitekerezaga. Usibye biriya baberetse bikozwe mu budodo rero hamwe n'ubudodo n'abana bakobwa mu cyerekezo Foundation, cyerekezo asosiyasiyo cyerekezo Umuhoza Foundation babigukora kandi mu buryo bwiza kugira ngo ni byinshi bitandukanye nk'uko mugenda bibona aha ngaha. Biragora kuza gusobanukirwa ibi ngibi, ambara turebe byinshi.